Yap, ni Kigali Records ntibisanzwe tuba tubafitiye abatumirwa buri munsi. Uyu munsi twabazaniye umugabo rwose umusore cyangwa wambaye neza agatishati k'umweru agapira kameze neza cyane. Ninde? Shema ry'imfura muhungu wanyu. Muhungu wanyu Shema ry'imfura. Nundi mu baby rwose umeze neza cyane buramubona hariya babita Kesiria Junior. Kes. Iryo zina rindi ngo? Kesiria Junior. Waka. Iryo zina kunumva ni ryiza cyane. Shema ryo wese bwa mbere tukubonye urumuhanzi. Wadoka akantu k'abahanzi nk'ibisanzwe. Ngo ndagukunda urabizi imitoma n'ibikorwa birajyana. Kubusa neza byose ni kofi yanjye. Uyu munsi faranga ndariguha ariko ni fagitire. Uwo musista nawe umenetse kumubona bari gushutinga video ya Mento na Vitus n'indi na Chris Hard. Mereze kumubona muri Beyonce niwe ari gushutinga iyo ndirimbo ni waba wizi izasohoka ryari hari icyo ubiziho ntabwo ndabimenya neza gusa ni hafa ya vura tuzabaza tugenda tubimenya pole pole. So tugeze muri wa mwanya Kigali Records 3 questions. Kigali Records ibibazo bitatu ni bya bibazo byo kuba honete tugasubiza tuvugishije ukuri. Icya mbere twagiye ubwo ndabaza mwiza duhanahana sibyo muko tayari. Ikibazo cya mbere kiragira ngo ese ari umuhungu n'umukobwa cyangwa abahungu n'abakobwa ni bande baca inyuma cyane kuruta abandi? Nisubiremo neza. Ari umuhungu n'umukobwa cyangwa abahungu n'abakobwa buri muntu ku giti cye ninde utekereza ko aca inyuma cyane cyangwa baca inyuma cyane kurusha abandi? Twagiye Shema ry'imfura. Njyewe ukuntu mbibona mbona abagabo nibo baca inyuma cyane abakobwa cyangwa abagore. Ushatse kuvuga ko igitsina gabo cyo gica inyuma cyane kurusha igitsina gore? Ngende niko mbibona ku ruhande rwanjye. Gute dusobanure gute igitsina gabo cyo gica inyuma kurusha igitsina gore? Ukuntu mbibona njyewe ni ukuvuga ngo urebye igitsina gabo cyangwa abagabo muri rusange baba bagira igihe kinini kuba bari kwitekerezaho kuruta abagore. Abagore baba bari kurera abana baba bari kugira utebe bari hafi y'urugo, ariko abagabo bagira igihe kinini cyo kuba bari kwigenga kinini. Uwo mwanya rero abenshi nibo baprofitiramo bakaba babona umwanya wo guca inyuma abagore babo kuruta uko abagore baca inyuma abagabo. Ufite umukunzi? Umugabo? Ndi umupapa ndubatse mfite umwana n'umugore. Utubwijije kuri Shema ry'imfura sibyo? Na rimwe ibyo ntibirakubaho? Oya, ntabwo birambaho. Papa wanjye ntabwo nababeshya nyine, ukwe niko kuri kwanjye. Si mwavuze ngo tuvugishe ukuri? Oya, ntabwo birambaho. Na rimwe se urabitekereza wenda mwarakaranye uvuga utari ku wundi? Oya, ubu ngubu ama byose cyaka akamba hafi akajya ute yani ntago biraba. Ari igitsina gabo n'igitsina gore ninde utekereza abaca inyuma abandi cyane kurusha wundi? Nshange navuga ko bose ni bamwe ko ari umugore ari umugabo bose ni bamwe nta nyine ibyabo ni mawe. Baba none se reka nkubaza akabazo kamwe wenda kagasanga ko ngako kandi n'ubundi uramutse ufite umusheri cyangwa ufite umukopini Shema ry'imfura? Njyewe nakwiye ko nubatse mfite umugore. None se Shema uramutse utashye nimugoroba ugasanga sheri wari kuguca inyuma cyangwa umugore wawe, tubaye honest wabyitwaramo gute nk'umuntu w'umugabo? Yabasanga mu nzu cyangwa yabasanga iwawe mu cyumba undi mugabo rwose yakwinjiriye
wabyifatamo gute wabigenza gute muri ako kanya papa wanje sinziganye kumva tubwire tubwire ikintu cyambere nakubeshye kwese zibahura biza uri kumva ibyo ari byo byose iyo habayeho kuba wenda umwe yajya ku ruhande hari icyo wenda atabari kubona wenda uwafite atamuha urumva nabanza nkareba ku ruhande rwanjye ko izo nshingano zose nzuzuza nk'uko zagakwiye nsanze harimo amakosa yanjye hari inshingano wenda nkirara nkagira ute sinkore ako kazi kose niko numva abasore b'iki gihengo bari kubivuga nyine ngasanga harimo amakosa yanjye mbese nyine nakwikaruma nyine ukumva haba harimo amakosa yanjye icyo gihe ntabwo ntekereza uramutse uhuye niyo imaje ako kanya ukabona bari kucinyuma umuntu mwashakanye ntabwo nekeza kuri tujya gutekereza ibi bintu ako kanya iyo reaction wowe tugira ku kanya icyo gihe tutekereza ku kanya ukibona iyo image niyo dushaka kumenya ikintu ngiye nakora ku bwanjye ku ruhande rwanjye nashaka uburyo mpita mvaho ngaho byihuse kuko magumye byaba birebire sister ufite umukuru ufite sheri ndamufite uramufite uramutse usanze sheri wawe ari kumwe n'undi mukobwa wenda mu cyumba ukabagwa gituma ukabafata wabyitwara mu gutego kanya mbafashe ubafashe gusa ntago nahita mpubuka mvuge ngo yanciye inyuma cyangwa ikingi nabanza nkavuga se ni iki ntakora yagiye gushaka nkamubaza ni se kuki wagikoze tukabyumvikanaho ko nyine mbafashe twagiye ku kibazo cya nyuma ari nacyo cya gatatu kiragira ati turahera kuri sister wacu n'ubundi wigeze ugira umukunzi cyangwa uwo bitaba ex ya watubwira ikintu wa pariti cyangwa pati imwe wakundaga ku mu ex wawe n'impamvu wayimukundiraga nakundaga amaso ye yatubwira ayo maso impamvu ayo maso nyine yari meza nyine yari meza akantu utazigera wibagirwa ku mu ex wawe yagukoreye ni agaki sisita akantu yagukoreye keza butisha uko byagenda kose akantu sinakibagirwa umunsi yaneguriraga bidi yanjye wawu ya narishimye cyane byari ryari icyo gihe mu kwa mbere byari amazing all right twagiye shema ry'imvura shema wagize umu ex nawe birumvikana bibaho ntabwo byabura akantu wakundaga ku mu ex wawe wamukuruta ikindi kintu ni agashya umutima we tubwire gute ukuntu nyine ubona nyine burya umutima nyine ni ikintu kinini cyagutse urumva cyagutse cyane rero kugira ngo ubone nyine umuntu ugukunda akakwitaho akagukorera buri kimwe nyine ni ibintu birenze musaza uwo muntu afite umutima gute kandi byaje kugenda kugira ngo mutandukane kuko ukuntu uri kumuvuga umu ex wawe biragoye ko mwatandukana nyine bibaho ikinyarwanda avuga nyine nabitagira iherezo kandi nyine ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu y'ibintu nyine hari igihe ibintu bitagenda neza akazamo agatotsi deni ukabona ko utakomezanya umwe agaca inzira ye n'undi agaca inzira ye gira akantu ubwira umu ex wawe ahari ndamushuhuje niba mbona kandi mwifurije kugira umugisha mu byo akora n'ibyo abamo mu buzima bwe bwa buri munsi gira kubwira umukunzi we muri kumwe ubu ngubu cyangwa madamu be wanjye ndagukunda by'indani mu mutima ndagukunda cyane oke twagiye bibi twagiye akantu rwose wabwira umu ex wawe mwatandukanye wamutuka wamubwira neza wagira igihe sinzi uburyo mwatandukanye kuko n'abaradukurikira arabizi wagira ko umubwira ya nimba mbona cyangwa nyumva
navuga ati Imana ijye imurinda hari hose. Aha, umukunzi wawe muri kumwe ubu ngubu? Umukunzi wanjye nawe nyine ahari hose ababire ibyo nkora byose. Akantu namubwira ndamukunda cyane nawe arabizi. Wamuha akabizi se dukora kuri akabizi kuri kamera. Wahereza akabizi se umuntu utareba. So murakoze turabashimiye cyane na butaha. Ari n'abanyarwanda turabakunda by'intangiriro. Please.